Ufite ibibazo by'amarozi n'imyuka mibi, muzeru rwashara bafasha. Ufite ibibazo by'amarozi y'amategano, amaryano cyangwa amatongerano, ibibazo bya kandi zaguteje inyatsi ugakora ariko ntugire icyo ugeraho, urukundo ntiruguhira kubera kandi uhora ubengwa buri munsi, cyangwa wabaswe n'inzoga n'itabi, gana uyu musaza ukomoka karwe k'abahinda gufashe. Hamagara 0785 45 46 66. Ni 0785 45 46 66. Muzehe Rwasha, mugana gukongoreho karande kameza miryango zakuzengereje. Tugucyasigiranwe na polisi y'u Rwanda kandi nabwo yatsinze Abarundi kuri penalty. Ni umukino wari ukomeye cyane. Ubu rero umusore Nduwimana yamaze Ndikumana Dani. Yamaze kuba umukinnyi w'ikipe ya APR Football Club. Afitiye profile esibye kuko byararangiye cyangwa baracyarimo baranegosia. Ndikumana Dani, umusore mwabonye wambaraga nimero 7 mu mugongo mu mikino yahuzaga polisi za hano mu karere, yacaga imbere ku ruhande rw'ibumoso. Umwe mu basore b'abahanga b'abawinga uruti rutoya, afite agataye dan afite agataye kajya kumera nka Kandisa, afite agataye kajya kumera nka Kajiribere barafinda nubwo Dani cyangwa Jiru Rimwengo umurimwengo yari muremure arabasumba. Dani afite agataye gato, afite agataye urona agataye nk'aka ka Kevin Shimwe, ariko Kevin nuko ari muremure, ariko uruti n'ururiye ni umusore muto kabisa. Amababuteye ubwoba, ashobora rero gukinishwa kuri wing, ni ukuvuga ngo imbere ku mpande haba uruhande rw'ibumoso cyangwa urw'iburyo, ariko nanone ashobora no gukinishwa, nk'umufuataka, ashobora gukinishwa inyuma ya rutahizamu. Ni umusore ufite tekinike nyinshi, ufite amacenga menshi, wihuta cyane, wihutana umupira, mbega ajya kumigukina nka Gilbert. Ndagutura impande za Gilbert na Dani, amakipe ibyo azahabonera ntabwo nzi ibyo ari byo. Ariko abatoza ba APR bica za Gilbert nabo kwibazwaho. Gilbert yicara umusore rero Ndikumana Dani afite umubyeyi umwe w'umunyarwanda iwabo ni Gikondo hariya niho papa we atuye. Ubu rero ni umusore wazamukiye muri ekipe ya Atletico Olympic cyangwa Atletico Academy hariya i Bujumbura. Umunyarwanda abantu ubwo bari batangiye gutekereza bavuga bati ni ya politiki ya APR yemeye kuvuga umunyarwanda ari kwinjizamo abanyamahanga. Ise nta nubwo abibujumbura abigikondo papa ni umunyarwanda urikumva. Yazamukiye muri ekipe Atletico rero Academy hariya i Bujumbura, yatozwaga n'umutoza uzwi cyane witwa Marcus Ngabire. Iyi Atletico murabizi yari madamu Lydia Sekera niwe ufite iyi kipe, ubundi azwi ku zina ka Scott Bujumbura. Uvuze Scott wewe tumenye ko rindi kumana da Scott McTominay azwi ku kazina ka Scott urumva. Hanyuma uyu musore rero afite imyaka 20 y'amavuko. Uti rero gahunda imeze gute mu makuru nagiye nkurikirana neza ya kontra ye, Dani agomba gusinya imyaka 3 muri APR. Imyaka 3 rwose amasezerano yo byaranarangiye, ibyo ni urucabana, si ibintu byo kuvuga ngo urabona ngo bizagenda gutya. Oya, byararangiye. Hanyuma biri kuvuga ko APR izamutangaho miliyoni 25 z'amafaranga y'u Rwanda. Miliyoni 25 z'amafaranga y'u Rwanda nushyira mu Burundi biragusaba mudasobwa, urikumva? Ni hafi miliyoni 80. Miliyoni 25 z'amanyarwanda, 15 akazazishyira ku ikofi, 10 akaziharuka inzo, bakazagenda baha naho yagiye zamukira muri Atletico gutyo bitewe n'ibiri mu masezerano. Ibiceri utuntu tw'uduceri two kubashimira ko bareze umwana neza, urumva? Ubwo rero uyu muvandimwe Dani, ikintu gisigayeho nkuko twavugaga mu kanya gatoya cyane, ni ugushaka indangamuntu noneho y'u Rwanda, akabona n'ubwenegihugu bw'u Rwanda ko byemerwa n'amategeko, kuko yari afite umubyeyi w'umunyarwanda. Rero urumva, niba umubyeyi we yaramubaruje birangiye tubona indangamuntu y'u Rwanda agatangira gukina muri APR, ariko bisa naho yavuye Burundi aza gukina muri ino mikino y'igipolisi, afite gahunda n'ubundi yo gusinya mu makipe imwe yo mu Rwanda, kuko polisi nayo yari muriho yari imuzi, kuko urumva babanje kukureba n'abantu muri polisi n'abayobozi bo muri bamwe bantu bari muri technical staff ya polisi.
ahubwo bati nyine ni politique twebwe biba bisa nkaho binagoye ariko ngira ngo ari bataramenya makuru neza ko ashobora kuba afite umubyeyi w'umunyarwanda ariwe papa we ubwo ngira ngo kumutegereza muri sezon itaha muri ekipe ya EPR.